Yesu yirengagize ku kibazo cyawe. Yesu ararame ku kibazo cyawe. Haleluya. Nubwo hari ibyatuma utabonana na Yesu, ariko Yesu ararame. Yesu ararame ku bibazo gusanganye. Yesu ararame niba abona hari inzira wanyuzemo zidahesha Imana icyubahiro. Yesu ararame niba abona yuko hari imibereho wari ufite idashinga, ariko ukaba ukeneye kubana na Yesu. Yesu ararame ku buzima bwawe. Yesu ararame ku mibereho yawe. Haleluya. Ariko haleluya, do sanse grele vokile. Yesu uyu munsi wa none arimo arashaka kugira ngo ararame ku kibazo cyawe. Nubwo utari ukwiriye, ariko Yesu aragushaka. Imana itugire neza. Ndabasuje inshuti bavandimwe, ndabashuje bavandimwe inshuti z'umusaraba, abo tubanye muri iyi minsi ishize. Ndabashuje mwebwe abo twari duherutse kongera kuganira ijambo ry'Imana, by'umwihariko abakunda gukurikira Life in Jesus TV. Inshuti z'umusaraba rero bari mu bice bitandukanye, abari mu gihugu cya Uganda, abari mu gihugu cya Kongo, abari mu bihugu byo hanze, Uburayi ndetse Amerika, abo bose ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Nimunyemere rero tuganire ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana uyu munsi nifuza ko tuganira ni ijambo rivuga gushaka kureba Yesu. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Iri jambo rero ni ijambo ry'umwimerere, nuza kuri agaciro mu buzima bwawe, riraza gukora ibintu byinshi, riraza guhindura byinshi. Imana y'amahoro ibaho umugisha, Imana ibagire neza. Reka dusenge Imana mbere yuko twinjira mu ijambo. Umwami w'amahoro abagire neza. Data mu izina rya Yesu, Imana ikomeye cyane, Imana ifite imbaraga n'ubutware, Imana ifite gukomera, ndagushimye yuko databuja mwiza wemeye ko uyu munsi twongera kugaruka ahangaha kuri studio kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndagushimye ko wemeye yuko twongera kugaragara kuri televiziyo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Mana mu izina rya Yesu nyemerera cyane databuja mwiza, abari mu mpande zose mwami bumvira ijambo, abari mu bice bitandukanye bumvira ijambo, kandi Uwiteka Imana Nyiringabo ribiri ryo kubagirira neza kandi ribahesha umugisha cyane, kandi ndabizi neza yuko uri buze kubikora nk'Imana. Ngaho urerekereshe mwuka wawe wera. Urakoze kuri Imana, mvishe gusenga mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaho umugisha, Imana ibagire neza. Nshuti bavandimwe, nashatse kugira ngo tuganirire ijambo rivuga gushaka kureba Yesu. Impamvu y'iri jambo nuko usanga igice kinini cy'abantu biberaho mu buzima busanzwe, bakumva ubuzima burangiriye aho ngaho, imibereho yabo bakumva irangiriye aho ngaho. Ariko uyu munsi wa none icyo nshaka kugira ngo tuganire, ndashaka kugira ngo tuganire yuko igihe cyose uri mu buzima butarimo Yesu, igihe cyose uriho mu buzima butarimo Imana, ni ukuri ubwo buzima ntacyo buba bumaze, nta nicyo bwakugezaho. Niyo mpamvu nshatse kugira ngo tuganirire ijambo rivuga kureba Yesu, gushaka kureba Yesu, kuko ni ijambo rimaze iminsi rinkomanga mutima wanjye, numva ni ngombwa yuko nza kuritanga kugira ngo nawe rize kugira umumaro ku buzima bwawe. Imana yacu idufashe, Imana itugire neza. Ni ijambo turi buze gusanga mu gitabo cya Luka, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 19, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 9, hanyuma dusobanukirwe ayo magambo n'umwuka w'Imana adufashije. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Reka dusome Luka, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 19, duhereye ku murongo wa mbere turageza ku murongo waho wa 9. Imana y'amahoro ibaho umugisha, Imana y'amahoro ibishimire. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ageze i Yeriko arararama. Ni umurongo wa mbere. Imana tugire neza. Umurongo wa mbere uravuga ngo Yesu ageze i Yeriko arahanyura. Umurongo wa kabiri, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi, ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Umurongo wa 4 uravuga ngo arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kuhanyura. Umurongo wa 5, Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Umurongo wa 6, yururuka vuba amwakira anezerewe,
abantu benshi babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira Yesu ati dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Umurongo wa 9 ari nawo dusorezaho. Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Haleluya, haleluya. Imana iduhe umugisha kandi Imana iturengere, kuko iri jambo ni ijambo ry'agaciro ku buzima bw'umuntu wese. Ntekereza yuko yakabaye yaramenye Yesu. Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Nukuvuga ngo kumenya Yesu ni icyambere, ariko no gushaka kumureba, no gushaka kuba muri we, no gushaka kumubona nabyo ni ikindi. Imana idufashe kandi tugirire neza. Birashoboka yuko hari igihe uba warumvishije inkuru ya Yesu, birashoboka yuko hari igihe ushobora kuba hari ukuntu wumva Yesu mu buzima bwawe, ariko bitandukanye no gushaka kugira gute kumureba. Imana idufashe kandi tugire neza. Abantu tujya tugira ibyifuzo tukavuga ngo ndashaka kugira ngo ngere kuri iki, ndashaka kugira ngo mbone iki ngiki, ndashaka kugira ngo aha ngaha nzahagere kuko ndumva nifuza kuhareba. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Ariko uyu munsi wa none ndashaka kugira ngo tuganire ijambo rivuga kureba Yesu, cyangwa se gushaka kureba Yesu. Bivuze iki? Bivuze ngo hari igihe imibereho y'abantu ibiri aho ngaho, cyangwa se abantu bafite ukundi kuntu bibereho mu buzima busanzwe, ariko akaba yumva mu mibereho ye atifuza kureba Yesu, cyangwa se abandi ugasanga bifuza kuba banamureba ariko bikarangira batabashije kubona uburyo bamureba. Imana idufashe kandi tugire neza. Aha niho tugiye kuganira ijambo ry'Imana ry'uyu mukozi w'Imana. Namwita umukozi w'Imana kuko muri kino gihe cye yari umuntu wari ufite ishyaka n'umwete byo gushaka Yesu mu mutima wiwe. N'ikimenyimenyi byagaragajwe n'ibikorwa yagiye akora muri iki gihe cye. Imana idufashe. Hanyuma Bibiliya itubwiye iki? Bibiliya itubwiye uyu mugabo bita Zakayo. Zakayo iyo usomye amateka ya Bibiliya atubwira neza yuko ngo yari umukoresha w'ikoro kandi mukuru. Haleluya. Yari umuntu ukomeye muri kiriya gihe cyabo, yari umuntu ukomeye, yari umuntu wakaga imisoro, cyangwa se yari umuntu ushinzwe gufata imisoro ndetse akayikusanya, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo yari umukuru muri abo bantu b'abakoresha b'ikoro. Imana itugire neza. Uyu mugabo yari umugabo ugaragaza icyubahiro cyose gishoboka. Yari umugabo ugaragara nk'umuntu usobanutse, bo twita ngo barasobanutse bo muri iyi minsi. Yari umuntu muri make wari ufite ubudahangarwa muri we, yari umuntu ukomeye muri rusange. Haleluya. Ariko reka nkubwire, nubwo yari ameze gutya, yumvaga muri we ubuzima bwe bwa buri munsi hari ikindi bukeneye. Yumvaga hari izindi mbaraga zikwiriye kuba muri we. Yumvaga hari ubundi buryo akwiye kubaho butandukanye nubwo yari ariho icyo gihe. Haleluya. Nubwo yari umuntu ukomeye, nubwo yari umuntu umudahangarwa, ariko icyo gihe hari undi muntu yari akeneye mu buzima bwe. Imana itugire neza. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo nuko ijambo ratubwira ngo Yesu ageze i Yeriko arahanyura. Bivuze ngo Yesu yanyuze hehe? Haleluya. Yanyuze aho Zakayo yakoreraga akazi, yanyuze aho Zakayo yakoresherezaga ikoro. Imana itugire neza kandi Imana idufashe. Abantu bajya bifuza kuba mu kazi, bakifuza kuba mu bikorwa byose bishoboka, bakifuza kuba ahantu runaka, ariko ntago nzi niba hari abantu bajya bifuza yuko Yesu yabasanga mu bikorwa byabo. Haleluya, haleluya. Imana idufashe kandi tugire neza. Uyu nguyu Zakayo wewe ni ukuvuga ngo mu buzima bwe nubwo yakoraga kariya kazi, biragaragara yuko yari afite gutekereza, yari afite intekerezo nzima zo gushaka Yesu. Haleluya, haleluya. Uyu mugabo ndatekereza ko yumvaga ibya Yesu buri munsi, akumva uburyo yakijije abarwayi, akumva uburyo agenda mu masinagogi atabara abantu, akumva uburyo aruhura indushyi, akumva uburyo akura abantu ku ngoyi, akumva uburyo yemwe hari nabo yagiye akiza guterwa amabuye. Abo bose, ayo makuru yose kuri Zakayo yari yaramugezeho. Haleluya, haleluya. Ntekereza ko uyu munsi wa none nubwo ntacyo Yesu arakora ku buzima bwawe, ariko ugenda wumva amakuru y'ibyo agenda akora impande zose. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Ugenda wumva amakuru y'ibyo Yesu akora. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu
munsi niba warumvisha amakuru y'ibyo Yesu akora, umwiringire kandi umwizere ndetse ushake kumureba, kuko nawe araza kukugirira neza. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Haleluya, haleluya. Hari abo yatabaye muhuje ikibazo, hari abo yatabaye ubuzima bwaranze, ndetse muri abo ngabo nanjye ntekereza ko ndimo. Haleluya, haleluya. Hari abo yarengeye ubuzima bwabo bugeze mu kaga, bageze kuri finali yo gupfa. Ariko reka nkubwire inshuti y'umusaraba, ntago nzi niba ibyo ubayemo bya buri munsi, cyangwa se akaga urimo, cyangwa se intambara urimo, cyangwa se ibiguhiga, niba ujya utekereza yuko washaka kureba Yesu. Imana tugire neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana idufashe kandi tugire neza. Bibiliya iratubwira ngo nuko uyu mugabo bita Zakayo, nubwo yarara ahantu hakora, ariko ngo aza kumenya amakuru yuko uyu mugabo bita Yesu ari buze kuhanyura. Haleluya, haleluya. Nyemera nshuti y'umusaraba, ukimara kumva ibya Yesu, ukimara kumva inkuru yiwe, nawe ushakishe uvuga ngo uko byagenda kose nanjye ndashaka kureba Yesu. Turi ku ijambo rivuga haleluya, gushaka kureba Yesu. Imana tugire neza. Hanyuma Zakayo aho yari yicaye, umutima uramwangira, aravuga ati uyu mugabo ndabiza bari kumwe n'abantu benshi. Haleluya, haleluya. Uyu mugabo hari abantu benshi bamukeneye, nubwo utaragera mu gice cyo kumukenera, nubwo utaragera aho wumva umwifuza, ariko uyu mugabo akenewe na benshi. Uyu mugabo yakoze ibitangaza, uyu mugabo amenya ko yageze ikani ibintu bigahinduka, amenya yuko yageze kwa Yayiri ibintu bigahinduka, amenya amateka yose y'uyu mugabo, amenya yuko yageze ku mugore wari mu mugongo ngo wari ubimaranye imyaka 12, ariko do haleluya. Reka nkubwira nshuti yanjye, amateka ya Yesu umajije kuyamenya, cyangwa se waba warayigeze uyumva, ariko reka nkubwire ngo utegerezwe ikintu kimwe cyonyine, utegerezwe kureba no gushaka kumureba. Imana tugire neza. Haleluya. Zakayo akimara kumva ayo makuru, yumva ishyaka rigurumanye muri we, yumva umuriro ubaye mwinshi muri we, yumva rwose ashatse. Haleluya. Yumva amavuta aramanutse, aravuga ngo uko byagenda kose nanjye ngomba kubona uyu mugabo. Imana yacu tugire neza. Reka nkubwire nshuti yanjye, mukagurimo mu bibazo urimo, mu byo utekereza byose, cyangwa ubuzima bwawe bwa buri munsi, gerageza nawe gushaka kureba Yesu, kuko Yesu ntago yareka kukwiyereka. Imana yacu tugire neza. Bibiliya iratubwira ngo nuko uwo mugabo akimara kubimenya, haleluya, haleluya, ngo arashaka aravuga ngo uko byagenda kose ndabizi ko uyu mugabo ategenda wenyine. Imana yacu nitugire neza. Haleluya, haleluya. Ndabizi ko uyu mugabo amateka yuko abantu baba bamukeneye ari benshi, none ndamubona gute? Yigira inama mu mutima we. Haleluya. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba, reka nkubwire wowe uri kunyumva uyu munsi, ushakisha inzira yose ishoboka kugira ngo nawe urebe Yesu. Haleluya. Ushakisha uburyo bwose kugira ngo umurebe, kugira ngo uyu mugabo umurebe, nukuri bisaba imbaraga nyinshi. Haleluya, haleluya. Kandi bisaba kwitanga, bisaba kwiyemeza, ukabanza ugakora plani. Imana itugire neza. Nasomye Bibiliya irambwira ngo nta wategura umushinga ngo atarabanje kubitekerezaho, kuko ngo uwo mushinga utangije ngo byazagera nyuma, ngo bikamunana hanyuma abantu bakamuseka. Iri ni ijambo rya Bibiliya. Haleluya. None rero kugira ngo nawe ubone Yesu, kugira ngo Yesu mubone bihagije, birasaba kugira gute? Birasaba imbaraga, birasaba kubitegura. Haleluya, haleluya. Zakayo yabanje kubitegura aho yarara. Zakayo mu kazi yararimo yaricaraga, akavuga ngo uko byagenda kose ndimo ndumva amateka ya Yesu. Uyu munsi ibyo yumvaga Yesu yabaga yakoze ntabwo ari ibyejo yumvaga. Uyu munsi mu gitondo ibyo yumvaga ntabwo ari byo nimugoroba yumvaga, ndetse ibyo yumvaga nimugoroba ntabwo ari byo yumvaga ku munsi wakurikiraga. Bivuze ngo ibya Yesu byahoraga bihinduka. Haleluya. Yahoraga yumva amakuru, yahoraga yumva ko Yesu yagiriye neza abantu, yahoraga yumva uko yabatabaye, yahoraga yumva uko yabarengeye. Hanyuma yarangiza agatekereza uko byagenda kose nanjye nzareba Yesu. Haleluya. Ni ibintu yateguye, nawe wicara ubitegure. Imana yacu tugire neza. Nubona bitarimo birakunda, ushaka ubwoko bw'Imana, nuko bagufasha uburyo wabona Yesu. Imana itufashe kandi tugire neza. Nuko ijambo ry'Imana riratubwira, haleluya, ngo arirukanka ajya imbere. Icyo ni icyambere yakoze. Dore ikintu cyambere yakoze, yarirukanse. Bivuze ngo abantu babonye Zakayo yirukanka, mpita ntekereza nkavuga ngo babitekereje bati? Mpita ntekereza nkavuga ngo abantu babonye Zakayo nk'umukoresha w'ikora ukomeye, ndetse rwose birashoboka ko yari umuyobozi wari ku ijambo ry'Imana ritubwira ngo yari umuntu ugize gute? Haleluya, ukomeye. Abantu bamubonye yiruka mu muhanda, ngira ngo baratekereje baravuga ngo yasaze. Hari abantu rimwe na rimwe bazatekereza ku buzima bwawe bwahindutse,
kuko uyu Zakayo yari amajije guhindura imibereho n'icyerekezo ndetse mu bitekerezo. Haravuga ngo ndashaka kureba Yesu uko byagenda kose kandi ngomba kumubona. Haranira muvandimwe nshuti y'umusaraba kureba Yesu kandi nubishaka kandi ukabitekereza mu mutima wawe ndetse ukabirwanya ubishyizemo imbaraga, n'ukuri bizakunda Satani azatsindwa. Kandi ndabizi haleluya kuzamubona kuko Yesu aragaragara kandi arafatika. Imana tugire neza. Arangije arirukanka. Bibiliya tubwiye ko ngo yirukanse. Arangije kwirukanka ntago byarangiriye ngo yagiye imbere y'abandi bose, bivuze ngo yakoresheje imbaraga. Haleluya. Ntago yigeze abifata minenegwe cyangwa ngo abishyire mu mwete muke. Jambo ratubwira ngo arirukanka. Arangije ageze imbere y'abandi, jambo rirambwira ngo yatabawe n'igiti cy'umuvumu yabonye. Harangije aracyurira. Haleluya. Haleluya, haleluya. Aracyurira, arangije kurira. Umva nawe mukoresha wikoro, umva uwo munyacyubahiro abantu babonaga bagacira bugufi, abantu batinyaga. Arangije ngariruka. Reka nkubwire nshuti yanjye, va mu cyubahiro wari urimo, va mu ntekerezo zawe yuko uri umuntu ukomeye, yuko uri umuntu udasanzwe. Kuri Yesu nta muntu udasanzwe ubaho. Reka nkubwire nshuti yanjye, gushaka Yesu no gushaka kumureba bitandukanye n'ibyo utekereza mu mutwe wawe, kuko gushaka Yesu bishaka kugira gute? Kwiyambura ibyo utekereza ko ari icyubahiro. Harirukanka. Bibiliya tubwira ngo arirukanka. Arangije ajya imbere yurira igiti. Byumve nawe iyo sura yo kubona umuntu wari ukomeye, umuntu w'umusoresha, umuntu haleluya. Ngira ngo uyu munsi rwose twafata nk'umuntu udasanzwe mu rwego rw'abantu bagira gute? Baka imisoro nawe murabizi. Iyo tubabonye rimwe na rimwe tubacira bugufi tukaramya, ndetse rimwe na rimwe rwose tukavuga tukabatakambira bati ni muturengere bitewe n'ikibazo dufite. Ariko uyu muntu haleluya ntago yarebye ku cyubahiro, ntago yarebye ku buranga cyangwa se ku bwiza yari afite, kuko Bibiliya tubwira neza yuko uyu mugabo nubwo yari mugufi ariko yari umuntu ukomeye. Ntago ibyo byose yigeze abirebaho. Hanyuma arirukanka. Imana itugire neza. Arangije ngo yurira igiti ajya hejuru. Haleluya. Ahari mubone ko asumbye abantu bose. Imana idufashe kandi tugire neza. Ndavuze ngo gushaka kureba Yesu ni ugushyira mu mwete wawe wose ndetse ugakora rimwe na rimwe ikintu kidasanzwe. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, ibi ngibi uzabiheshwa n'umwuka w'ubwenge uje muri wowe kugira ngo haleluya, kugira ngo nawe Yesu agire gute? Akugaragaze mu rwego rw'abantu bakiriye agakiza. Imana idufashe. Uyu munsi none birashoboka ushaka kwakira agakiza, birashoboka ushaka kureba Yesu, ariko se byagenda gute? Bibiliya itubwiye iki? Harirukanka. Imana idufashe kandi tugire neza. Arangije ngo agera imbere, niko Bibiliya itubwiye. Arangije kuhagera, arangije ngo yurira igiti, arangije kurira igiti. Birashoboka ko Yesu yaragezaho. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire ngo mu bikorwa ukora byo gushaka Yesu mu buzima bwawe, ibyo ukora byose urimo urashaka Yesu, Yesu niko arimo arabireba. Haleluya, haleluya. Ndetse urajya kugera kuri finali yo kugira icyo wakora Yesu yahageze. Haleluya. Yesu agere mu bibazo byawe, Yesu agere iwawe mu rugo, Yesu agere mu byo rwose ubona yuko byanze. Haleluya, haleluya. Kubera ko wamwifuje kugira ngo umurebe. Imana yacu dufashe kandi tugire neza. Nuko ngarangije aho yararaho mu giti, ijambo ry'Imana ratubwira ngo nuko Yesu agira gute? Haleluya, haleluya. Ngo Yesu ahageze ku murongo wa 5 ngo arararama. Haleluya, haleluya. Ngaramubwira ati Zakayo, Zakayo ururuka. Imana tugire neza. Haleluya, haleluya. Aramubwira ngo ururuka vuba, uyu munsi nkwiriye kurari wawe. Bivuze ngo ubuzima bwa Zakayo bwashakaga Yesu, ubuzima bwe bwa buri munsi bwashakaga Yesu, imibereho ye ya buri munsi yashakaga Yesu. Uyu munsi nibwo yari igiye kubona Yesu. Haleluya, haleluya. Imana idufashe kandi tugire neza. Ngira ngo kubona Yesu kwa Zakayo hari ibintu byinshi kwahinduye, hari imibereho byahinduye. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, Yesu ntago ageza mu buzima bwawe utamushatse, ahubwo aza uko wamushatse. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Kandi igihe cyose umaze uri gutekereza kumushaka, igihe cyose umaze ushaka inzira yatuma ubona Yesu, nukuri reka nkubwire ngo Yesu araje. Haleluya. Yesu araje kandi nazi ibintu bizahinduka. Yesu araje ngo imibereho ihinduke. Yesu araje ngo ibitekerezo bihinduke. Yesu araje ngo ururano babone uri umuntu udasanzwe. Yesu araje ngo abantu babone ko uri ukomeye. Yesu araje kugira ngo abantu babone yuko ibyo batekerezaga ari imfabusa imbere y'Imana. Imana itugire neza cyane. Yesu araje.
haleluya haleluya. Ariko araje kubera ko wamushatse. Uko uhirimbana buri munsi uri muramushakisha. Mu gitondo ni kuri muragenda, amasaha ya saa sita ni kuri muragenda, aya ni mugoroba ni kuri muragenda, kugira ngo haleluya, kugira ngo ubone Yesu. Kuko ijambo turiho ni ijambo rivuga gushaka kureba Yesu. Imana idufashe kandi tugire neza. Haleluya haleluya. Uko uhirimbana mu buzima bwa buri munsi ushaka Yesu, Yesu aze mu buzima bwawe kwiyereke. Ijambo ry'Imana Bibiliya ritubwira ngo iki? Ratubwira ngo Yesu ahageze ararama. Haleluya. Yesu ndimo ndibaza ngo niki cyatumye ararama. Muri iyi minsi cyangwa se muri ubuzima bwa buri munsi, rimwe na rimwe hari igihe umuntu agukorera ikintu ukabura ikintu wabikoraho, ukavuga ngo uko byagenda kose reka ndarame kugira ngo nkize umuvandimwe, cyangwa se reka ndarame kugira ngo nkize umuturanyi wanjye, cyangwa se reka ndarame ibi mbyihorere kubera yuko uyu muntu turaziranye, birashoboka yuko wenda ari uwo mu miryango ya hafi, ukavuga ngo reka ndarame. Bivuze ngo kurarama ni ukwirengagiza bimwe na bimwe umuntu yaba yagukoreye. Haleluya. Yesu yirengagize ku kibazo cyawe. Yesu ararame ku kibazo cyawe. Haleluya. Nubwo hari ibyatuma utabonana na Yesu, ariko Yesu ararame. Yesu nararame ku bibazo gusanganye. Yesu ararame niba abona hari inzira wanyuzemo zidahesha Imana icyubahiro. Yesu ararame niba abona yuko hari imibereho wari ufite idashinga, ariko ukaba ukeneye kubana na Yesu. Yesu ararame ku buzima bwawe. Yesu ararame ku mibereho yawe. Haleluya haleluya haleluya. Yesu ararame kugira ngo ibibazo byawe bize kuza aze kuhava bitunganye kandi bikemutse. Imana idufashe kandi tugire neza. Yesu ararame ku kibazo cyawe. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba, ahari birashoboka yuko wari umaranye igihe iminsi ikibazo cyakurembeje cyakuremereye, wabuze uko wabigenza. Haleluya haleluya. Ariko kuje kuri Yesu ntabwo uri buze gutaha uko nguko, ahubwo ndifuza yuko Yesu hari icyo yakora ku buzima bwawe. Yesu yararama ku buzima bwawe. Yesu hari icyo yakora ku buzima bwawe, agira ibyo yirengagiza, hanyuma amera nk'uraramye ku kibazo ufite. Imana itugire neza, kuko iyo Yesu yitegereje neza yasanga utari uwo gutabarwa, ariko Yesu nazararamira ata ku buzima bwawe. Haleluya haleluya. Yesu ararame. Birashoboka yuko inzira zawe ari inzira zitameze neza. Ndavuga imibereho idakwiye kubonana na Yesu, ndavuga imibereho idakwiye kubonana na Kristo, ariko Yesu nahagera araramira ata. Bivuze ngo Yesu agira ibyo yirengagiza. Nawe urabizi. Birashoboka yuko haleluya ushaka imibereho wenda binyuze mu busambanyi. Birashoboka yuko ushaka imibereho binyuze mu kwiba cyangwa se mu bwambuzi. Uyu nguyu imibereho ye yanyuraga mu bwambuzi kuko yari umukoresha w'ikora, ariko biragaragara ko atabikoraga neza. Haleluya. Hari icyo Bibiliya yatubwiye ku mirongo yo hasi. Nshobora kuvuga ngo ntabwo yabikoraga neza ntubyumve. Uyu muntu ntabwo ubuzima bwe bwari bukwiye kubonana na Yesu kuko yari umukoresha w'ikora kandi yari umwambuzi. Bibiliya yatubwiye hasi ku murongo hasi ngo abo nambuye ndabibari inshuro enye. Bivuze ngo yari umwambuzi. Haleluya. Birashoboka ko waba uri umwambuzi mu kazi wabuje abandi amahoro. Birashoboka yuko wenda ahari wenda baguha akazi hari ibindi utanze. Birashoboka yuko wenda bigaragara yuko hari abantu wabujije wenda uburenganzira bwabo. Haleluya. Urakoresha icyuri cyo mu kiyobozi cyangwa se mu kazi runaka, ukima abantu agaciro. Birashoboka yuko wenda ahari hari inzira wanyuzemo kugira ngo ugere ku kazi. Birashoboka yuko wenda hari inzira unyuramo kugira ngo ubone imibereho ya buri munsi, ubuzima bwo kurya no kunywa cyangwa se ibyo kwambara. Birashoboka yuko bimeze bityo, ariko ukaba wifuza kureba Yesu kimeze gutyo. Yesu ararame ku buzima bwawe. Haleluya. Yesu yirengagiza ibyo. Bivuze ngo Yesu hari ibyo yirengagije kuri Zakayo, kuko ntabwo Zakayo yarakwiriye kubonana na Yesu kandi agifite ubwambuzi muri we. Haleluya. Yesu ntabwo aza gushaka abantu bazima, ahubwo Yesu aza gushaka abantu bafite ikibazo. Birashoboka ko umaranye ikibazo iminsi wabuze uburyo cyasubizwa. Abenshi bafite ibibazo by'urushako. Haleluya. Birashoboka ko babuze uburyo bwo gushaka, ariko haleluya do sanse grele vokile. Yesu uyu munsi wa none arimo arashaka kugira ngo ararame ku kibazo cyawe nubwo utari ukwiriye, ariko Yesu aragushaka. Imana itugire neza. Birashoboka yuko wenda wabonye rushako, birashoboka ko washatse kubyara bikanga, ndetse Yesu yakitegereje akabona urubyaro n'urukwiye, ariko nyemerera Yesu ararame ku buzima bwawe. Nzanyira ijambo rivuga ngo nushaka Yesu araza kukugeraho ararame. Haleluya. Araza kukugeraho yirengagiza ibibazo, yirengagiza intambara urimo, yirengagize kuba utarigeze umushaka kare, kuba utarigeze ukiranuka, kuba utarigeze haleluya ubintungane. Yesu aze kurarama ku buzima bwawe. Haleluya. Imana itugire neza. Imana idufashe. Birashoboka yuko nawe wabuze nk'ibyo abandi babona, ariko birimo biraterwa n'ubuzima bwawe buri munsi ubamo butari ubwo gushaka Yesu.
ariko kubera kuri murashaka Yesu uyu mwanya muri aya masaha Yesu ararame ku buzima bwawe, Yesu yita ku buzima bwawe ararame. Nuko uragira ibyo yirengagiza, nicyo bivuze kurema, bivuze kwirengagiza, bivuze kwirengagiza imibereho. Reka nkubwire bishoboka ko hari ibyo ubona wenda ukabona nta nzira byanyuramo, ariko Yesu aje kurarama ku buzima bwawe kugira ngo ubibone. Yesu ajya atanga akazi atagendeye ku mibereho y'ubuzima bwawe kubera yuko ukijijwe. Yesu agira ibyo yirengagiza, Yesu agira ibyo yirengagiza. Reka nkubwire mukobwa urimo kunyumva aya masaha, Yesu agira ibyo yirengagiza aze ku buzima bwawe, nawe aguha ibyo abandi babuze. Reka nkubwire wowe umaze iminsi uri gushaka akazi, Yesu agira ibyo yirengagiza ku buzima bwawe, aguha akazi adafite icyo agendeyeho, ahubwo agendera kubera yuko haleluya yabonye uri muramushaka kandi umukeneye. Yesu ararame ku buzima bwawe, nubwo utaruga kwira, ariko Yesu ararame ku buzima bwawe, aguha akazi. Umaze iminsi udapoza byanga, ariko reka nkubwire ngo aho udapoje uyu munsi Yesu ararame ku buzima bwawe, aguha akazi nk'abandi, nawe wanezerwa, nawe wakishima. Imana itugire neza. Reka nkubwire wowe umaze igihe warabuze urubyaro byarakuyobeye, kugira ngo ahari haleluya haleluya Yesu agere ku buzima bwawe, birasaba yuko yakirengagiza akararama atagendeye ku mibereho myiza, ndavuga yo kubana n'abayo cyangwa se yo kuba muri Kristo Yesu. Yesu yirengagize, ibicumuro byawe byabaye byinshi, ibyaha byarirundanyije, ariko Yesu haleluya ararame ku buzima bwawe. Bivuze ngo agira ibyo yirengagiza, ariko aze ku buzima bwawe, nawe waseka, nawe wakikira nk'abandi. Imana idufashe kandi tugire neza. Haleluya haleluya. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, wabonaga ubuzima bwawe bwaranze, urimo urashakisha buri munsi, urashinga business impande y'abandi bakunguka wowe ugahomba. Reka nkubwire ngo nubwo utegeze ukiranuka muri ibyo, nubwo utashatse Imana by'ukuri, ariko Yesu yirengagiza ararame ku buzima bwawe. Yesu yirengagiza imibereho yo kutamushaka, Yesu yirengagize kutaba muri we, Yesu yirengagize kudakiranuka, ariko agira ibyo akora ku buzima bwawe. Imana itugire neza. Haleluya haleluya haleluya. Reka nkubwire wowe umaze igihe haleluya ufite uburwayi bw'igihe kirekire, birashoboka ko amafaranga yamariye mu bapfumu, birashoboka yuko wirukanse ndetse kandi ziwanyu zaranze, ariko reka nkubwire iki kintu kimwe, Yesu haleluya, hari Yesu ujya urarama mu kibazo cy'abantu. Nyemerera nawe Yesu azararame mu buzima bwawe, agukize ntacyo yitayeho, nawe ubyuke ku gisasiro ugende kimwe nk'abandi. Mukanya ndaza kuba ndi gusengera abantu bose bari muri ibi byiciro ndi kuvugaho, kugira ngo Uwiteka Imana batabare, kuko mbonye benshi baremerewe barabuze uko babigenza, mbonye abantu benshi baratawe bararetswe. Reka nkubwire imiryango yarabanze yarabateragiranye, haleluya haleluya, kubera yuko bigize harimo abo bita ngo ni indangamirwa, abo ngabo bariruka ku musozi barashaka abagabo batari ababo. Ariko reka nkubwire ngo Yesu ageza ku buzima bw'umuntu akararama, akirengagiza imibereho yabo, akirengagiza ibyo barimo bidahesha Imana icyubahiro, ariko yahagera akararama. Haleluya akararama halakararama. Yesu ararame ku buzima bwawe mukobwa, Yesu ararame ku buzima bwawe wa mugabo we, Yesu ararame ku buzima bwawe yewe wa mubyeyi we, Yesu ararame ku buzima bwawe. Imana idufashe kandi tugire neza. Nuko ngararama arangije amubwira ijambo rikomeye cyane. Haleluya haleluya haleluya. Ngo Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurari wawe. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Haleluya. Aramubwira ngo ururuka, aramubwira ngo siga ibyo ngibyo, aramubwira ngo siga karande, aramubwira ngo siga iyo miryango yakunaniye, bivuze ngo yikureho amaso, kuko hari Yesu ugira neza kandi agahuza imiryango. Aramubwira ngo va muri ibyo bidafite umumaro, aramubwira ngo reka ubwambuzi, aramubwira ngo reka ubusambanyi, aramubwira ngo reka ubusinzi, aramubwira ngo reka ubujura, aramubwira ngo ca bugufi, aramubwira ngo ururuka, aramubwira ngo uti icyubahiro kidazamura icyubahiro cy'Imana. Ubundi hari icyubahiro abantu bihaye gisubiza hasi umugambi w'Imana, gisubiza hasi icyubahiro cy'Imana. Muri bo bikagaragara yuko ari abantu bakomeye, ariko Imana yahagera ikabura umwanya. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, Yesu kugira ngo agere iwawe, nawe agira ibyo araramaho, agira ibyo yirengagiza, akugirire neza, birasaba guca bugufi. Uyu yari umukoresha w'ikora niko bibiri tubwira, ariko ngagezeho ngaho aravuga ngo nubwo ndi umunyacyubahiro ukomeye, ariko ningenda haleluya kugira ngo mbone Yesu ndakora ikintu gitangaje. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, birashoboka nubwo uri umunyacyubahiro, ariko ko wapfuka mugaramya Imana ukavuga ngo Mana mbabarira, ukavuga ngo Mana ngirira neza, ukavuga ngo Mana ntabara, ukavuga ngo Mana ndengera, Uwiteka yaza akagutabara.
nuko ngaca bugufi. Bivuze ngo kurira nubwo bigaragara ko yagiye hejuru, ariko ni ikimenyetso cyo guca bugufi, ni ikimenyetso cyo gucira Imana bugufi. Ikintu kigaragaza ko Imana wayiciriye bugufi nuko ukora ikintu cyananiye abantu benshi. Byumve nawe uwo munyacyubahiro, ngira ngo n'umwana hari w'imyaka 18 rwose wumva akiri ari umusore, ntago yatinyuka kugira gutekurira igiti, ariko yurira igiti. Ni ikimenyetso cyo guca bugufi. Nshuti y'umusaraba, nyemera ruca bugufi kugira ngo Yesu aze ku buzima bwawe. Nyemera ruca bugufi kugira ngo Yesu atahe iwawe. Birashoboka yuko nubwo urugo ubona rwakunaniye rusenyuka buri munsi, abantu barabunga buri munsi, baraza mu rugo rwanyu babashaka kubahuza, ibintu bikanga. Kubera iki? Habuze uwuca bugufi imbere y'Imana. Kandi reka nkubwire nshuti y'umusaraba, nubwo bimeze gutyo, ndaza kugira ngo uze dusenga n'Imana, uze duhamagara Uwiteka Imana Nyiringabo, hanyuma icyo kibazo kize kurangira, kubera ko Satani yarakwinjiye ariko ntiwamenya uko byagenze. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Satani yarakwinjira, birasaba ko uca bugufi ugasenga Imana ikakugirira neza. Ariko reka nkubwire nshuti y'umusaraba, ibyo ngibyo bitabayeho, nuko urasengera Imana itugire neza cyane. Haleluya, haleluya. Aka kanya nyemerera mu kibazo ufite, niba ubona ubushobozi bwanze, Uwiteka Imana ajya atanga ubushobozi, ariko ku bamwemereye nuko aramubwira ngo niyururuke. Bivuze ngo nace bugufi. Yo, haleluya, acire bugufi Imana, ntabyo kwishyira hejuru. Nubwo yari hejuru, ariko mu buryo bw'ibigaragara no cyangwa mu buryo bw'umuka, Yesu yarabaga akabona yuko aho ngaho ameze nk'umuntu wishyize hejuru, ariko birasaba ko haca bugufi. Haleluya, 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 haleluya. Ndavugana n'ubuzima bw'umunyeshuri muri iyi minsi wabonaga kwiga byaranze, yageraga mu ishuri imbaraga zikamutera atazaho ziturutse, akabona uburwayi butunguranye buraje. Ariko reka mvugane nawe, kuko Uwiteka Imana arahari kugira ngo akugire neza, atitaye ku mibereho yawe n'ubuzima bwawe, atitaye kuri karanda z'imiryango, atitaye ku buzima bw'abakuroze cyangwa se bw'abagukiza aho bagushyira. Reka nkubwire, Yesu araje ararame ku buzima bwawe, nawe agukize, nawe utangire wige nk'abandi. Birashoboka ko umaze igihe wiga ndetse wajya gukora izamukarata, ariko reka nkubwire ngo Yesu araje ku buzima bwawe, kubera ko hari ibyo bakohereza bikagutesha agaciro kugira ngo utagacira imbere y'amaso y'abantu. Ariko reka nkubwire ngo Uwiteka Imana kugarurira agaciro. Imana itugire neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka nkubwire mu imiryango irakorana igatumanaho, wowe bakakwibagirwa kubera yuko wabona uri umuntu urashinga. Ariko reka nkubwire ngo Yesu aje kuguha agaciro mu muryango. Imana itugire neza. Aho wasebeye nawe wongere wibukwe. Imana yacu itugire neza kandi turengere. Haleluya, haleluya. Yesu araje kugira ngo akurengere, Yesu araje kugira ngo agutabare, Yesu araje kugira ngo akwiteho. Reka nkubwire nshuti muvandimwe, nubwo ubona bitakoye, ariko Yesu, haleluya, ndagira ngo umenyeshe ko ari umwami uri hejuru y'abantu bose, kandi yiteguye kukugirira neza igihe cyose washatse kumureba. Imana idufashe kandi tugire neza. Haleluya, haleluya. Reka nkubwire nshuti y'umusaraba, wewe wanaga byaranze, urushako rwaranze, nawe washaka nk'abandi igihe Yesu yageze ku buzima bwawe. Ariko birasaba iki? Birasaba ko ushaka kumureba, kandi Yesu naza kukureba, naza kugira ngo muhangane, mwerekane. Haleluya. Nawe kugira ngo umubone, birasaba yuko azayararamye ku buzima bwawe, araza kuba hari ibyo yirengagije ku buzima bwawe. Imana tugire neza. Haleluya. Nimunyemerere nsoze, ariko nsoze nkubwira ngo gushaka kureba Yesu ni ibintu bisaba kugira ngo ugire ibyo wiyambura. Reka nkubwire, nabonye Yesu akorana n'abantu bamwizera kandi bakabishyiramo imbaraga. Imana yacu idufashe kandi tugire neza. Ntago nzi imbaraga irimo urashaka gushyira mu bya Yesu, ariko uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo imbaraga ikomeye cyane uzayisanga mu gusenga, uzayisanga mu gushaka abakozi b'Imana, uzayisanga mu kwemera no guca bugufi imbere y'Imana, ukicisha bugufi cyane kugira ngo Imana igushyire hejuru. Imana idufashe kandi tugire neza. Rero nongeye gushimira, kuko ntago nasoza ntashimiye. Nshimiye umukozi w'Imana w'iyi Life in Jesus TV, nukuri uba adufashije kugira ngo iki gikorwa kigende neza. Imana imuhe umugisha. Nshimiye nukuri umuyobozi wayo Pastor Ndayizeye Eric, Imana imuhe umugisha. Kandi nshimiye cameraman uba adufashije kugira ngo amashusho agende neza, ndetse n'aya majwi muyumve ameze neza. Imana amahoro imuhe umugisha kandi mwongerere, kandi Yesu agira ibyo akora ku buzima bwe. Nongeye kandi gushimira ababa baduteze amatwi ndetse baduhanze amaso. Imana ibahe umugisha aho muri mu bihugu bitandukanye, mu bihugu nabashije kurondora mbere, mu bihugu byo hanze, muri Amerika, muri Australia, mu Bushinwa, ndetse muri za Canada, ndetse no muri Uganda, muri Congo, ndetse no mu Burundi hano hirya, mu bihugu by'abaturanyi. Abo bose Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza. Nimunyemerere mbahe nimero za telefone. Nimero ni 0788 0788 72 84 91.
ndasubiramo rimwe 0788 72 84 91. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Ndabashimiye, tuzongera ubutaha. Reka dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu, Imana ikomeye cyane, Imana ifite imbaraga n'ubutware, Imana ifite gukomera, wowe uri hejuru ya byose kandi uri hejuru y'amajuru. Ndagushimiye Uwiteka wera wa Isirayeli, ndagushimiye yuko duhaye umwanya mwiza, ndagushimiye yuko databuja mwiza utwemereye kugira ngo dutambutse ijambo ryawe mu izina ryera rya Yesu Kristo. Mambirije imbaraga z'Abamedi n'Abaperesi, mambirije imbaraga z'ubutware bw'umwijima katika jina la Yesu, mu izina ryera rya Yesu Kristo. Ndaguhamagaye nk'Imana kugira ngo ugire neza ubwoko bwawe bubashe kumvira ijambo, ugire neza abantu bawe babashe kumvira ijambo. Mana ubohore abo karande zagize ingwate, ubohore ababona byawe uko bigenza, urohore bwa bwoko bwawe Mwami. Ni ukuri butaka ariko buri munsi bukabura ubutabara. Oh haleluya haleluya. Uwiteka wera wa Isirayeli, ijambo ryawe ritubwiye neza ngo nuko uhageze urararama. Nyemerera Uwiteka, haleluya haleluya. Ndasenze ku bibazo byabo ubwoko bwawe, byaba abantu bawe bari imbere yawe, by'ubwoko buguhanze amaso, y'ubwoko buguteze amatwi, kugira ngo data ubarengere. Abari barabuze uko bigenza, ibintu bitangire byemere, ugende kuri ubu bwoko Mwami. Yaba bari mu mashuri babuze uko babigenza, yaba ari mu mashuri y'ubuzima, yaba babuze ingo babuze urushako rwaranze, abari mu burungo zabo bashakanye ariko bikanga, Satani agashaka kubatanya. Oh haleluya haleluya. Ndasenze mu izina rya Yesu, Mana nubatabara ubarengere. Aka kanya nsengeye umuntu wese mwamufite ikibazo, abafite ibibazo by'uburwayi, abaribwa mu nda, abo ndabasengeye kugira ngo batabare ubarengere mu izina ryera rya Yesu. Buri wese Mwami wanjye iri jambo kirigezeho, buri wese Mwami wanjye iri jwi ririmo kugeraho, nuko uratabarwe nawe kandi arengerwe nawe mu izina ryera rya Yesu. Uko buri wese Mwami wanjye arimo aritegereza, uko buri wese arimo arareba, abari ko kwitegereza kumusaba kugira ngo umugire neza. Ijambo ryarambwiye ngo nuko Mose amanuka inzoka ku giti mu butayu kugira ngo uyirebyeho wese abashe gukira. Uku niko turi imbere yawe, uri buhanga amaso databuja mwiza, nukuri kuri televiziyo Mwami umurengera umutabare, uri bwumve data gatega amatwi umurengera umutabare mu izina ryera rya Yesu. Ubutabazi bwawe bubone kandi abone gukomera kwawe. Ndifuza kuzumva benshi bashima Imana Mwami, hari icyo wakoze ku buzima bwawe. Ushimwe kandi ushyirwe hejuru kuri Umwami, ushyirwe hejuru kuri byose kuba gufite. Bisabye n'izina ryera rya Yesu Kristo. Amen amen. Shalom. Imana ibahe umugisha.